Gutangira bwatangiye bute nyine byatangiye basusumira gutya gahoro birakomeza bakajya babigendana ariko uko bigenda bikura ukajya ubona aragenda gutya akagwa hirya akabona aragenda akagwa hirya gutya ninde wafashwe imbere hagati y'umwana na nyina hafashwe mama we imbere umwana yari yavutse ari muzima nta kibazo yavutse ari muzima ariga primaire asubwenge agize mu gatandatu biranga gufata ikaramu bikanga niho twabonye ko bikomeye cyane ubundi akiga mu wa kane no mu wa gatanu yaragerageza agakandika ariko bigeze mu wa gatandatu biramunanira gufata bike noneho biranga noneho no kugenda biramunanira tugerageza kwa kundi bafashisha ikibando biranga kuba intoki zigira gutya cyane ntabwo yagifata bamuha imbago za hano biranga bagese n'ubwo bamujyana mu bigo bifashe imfubyi cyangwa se bira ariko biramunanira kuba ko bamuhaga imbago ngo agenderemo nk'abandi bana ngo akore imyitozo nk'abandi bana bikanga kugeza ubwo yanavunikiyeyo akaguru gutya bamuha imbago ngo agendemo imukubita hasi aturika rino tako gutya igufa rirashinguka rivamo mama mutekereza ko ubu burwayi bwaba bwaratewe n'iki Neye akadeya akasa neta kweke neta kweke uwa tomu hapke zahabo sahasa hite kanya mede nempato kovoko hite kanya mede nempato kovoko dewa sabese nyoma hava kweme biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima nubwo twaba tunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima nimuze inshuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye ibibazo byose twibaza mu mitima Imana ibifitiye ibisubizo nizere ko mu Rwanda rw'iwanyu muri amahoro nshuti bakunzi ba Femax TV niba kandi mutari amahoro mwihangane uyu munsi bishobora kwanga ariko ejo bikemera ikintu cya mbere ni ubuzima nitwa muhirwa muri ngawo ntima biti ya gikunga cyaruhuta rwa ruhota rwa nyabyungo bya nyabyiru wowe witwa nde ndagushimiye kandi ngo hayikaze Uyu munsi turi mu karere ka Muhanga twaje gusura aba bavandimwe bombi babana ni nyuma yo kubona ku mafoto uburyo babayeho bidutera amatsiko biratuzindura kugira ngo tuze turebe babayeho gute ubu burwayi bwo gutitira bwabafashe gute ese barabwivuje ese uyu munsi bamerewe bate ibi ndetse n'ibindi byinshi nawe ushobora kuba uri kwibaza tugiye kubiganiraho n'uyu mubyeyi twicaranye kuko niwe ubaba hafi mbahikaze nanone mama mugira amahoro yego nawe amazina yanyu nitwa Nigwize Beata turagira ngo mutubwire amazina y'aba bavandimwe niba bavukana mu bitubwire cyangwa se isano bafitanye mu itubwire hanyuma mutubwire ku buryo burambuye ku buzima bwabo uyu mama mureba ni umuvandimwe wanjye umwase rimwe turavukana yego ni nawe nkurikira yitwa Nyiraminani Sylvia uyu mureba rero ni umwana w'umuhungu nawe murabona uko ameze yitwa nde yitwa Ishimwe Pacifique ubu burwayi bwabo uravuze ngo ni umumama Sylvia Sylvia ni umumama abyara uno mwana bivuga ngo yamubyara umukobwa babana gutyo nyuma bafatwa n'ubu burwayi uyu ni umwana na nyina ni umwana na nyina uburwayi bwabafashe gute uburwayi bwaje buke ubundi yamubyari muzima
ndetse bari yari mu buzima busanzwe yari yaragiye gushakisha mu mujyi wa Kigali. Nyuma rero afatwa n'iyi ndwara igenda isa buke buke, turavuza bisanzwe mu ivuriro risanzwe biranga, turakomeza ndetse ubushobozi bwose twa dufite budushiriraho. Murabona n'uko n'imibereho babayeho naho bari, urabona ko nta bushobozi bwo kongera kubatunga guhari. Ubwo rero twaravuje bigeze n'ubwo tugira CHK. Nabwo uburwayi butangira bwatangiye bute? Nyine byatangiye basusumira gutya gahoro, birakomeza bakajya babigendana, ariko uko bigenda bikura ukajya ubona aragenda gutya akagwa hirya, ukabona aragenda akagwa hirya gutya. Ninde wafashwe mbere hagati y'umwana na nyina? Hafashwe mama we mbere. Umwana yari yavutse ari muzima nta kibazo? Yavutse ari muzima, ariga primaire asa ubwenge, ageze mu wa gatandatu biranga gufata ikaramu bikanga, niho twabonye ko bikomeye cyane. Ubundi akiga mu wa kane no mu wa gatanu yaragerageza agakandika, ariko bigeze mu wa gatandatu biramunanira gufata bike, noneho biranga, noneho no kugenda biramunanira, tugerageza kwa kundi bafashisha ikibando biranga, kuba intoki zigira gutya cyane ntabwo yagifata. Bamuha imbago za hano biranga, bagese n'ubwo bamujyana mu bigo bifashe imfubyi cyangwa se bigira, ariko biramunanira kuba ko bamuhaga imbago ngo agenderemo nk'abandi bana, ngo akore imyitozo nk'abandi bana bikanga, kugeza ubwo yanavunikiyeyo akaguru gutya bamuha imbago ngo agendemo, imukubita hasi aturika rino tako gutya igufa rirashinguka rivamo. Nuko bikomeza gutyo rero twavuje bisanzwe iryo gufa, igufa turarivuza risa naho rigabanutseho gakeya nyine n'ubushobozi bwacu uko ubibona. Nanjye mbafasha mu buryo nshoboye, ariko nta nubwo nta n'ibyo nshoboye nyine, ni nko kubashakira utuntu two kurya twa buri munsi. Mama, mutekereza ko ubu burwayi bwaba bwaratewe n'iki? Nyine ni ibintu natwe tutiyumvisha, ntabwo tuzi ikintu byaturutseho. Yafashwe gutya gusa nyine tunaragenda atitira atitira, noneho n'umwana abyaye bikindi nawe tunafashwe gutyo. Bwaba ari uburozi se? Ntabwo bishobora kuba atari uburozi, kuko igihe bamaze bibaye uburozi baba barapfuye, bamaze igihe kinini cyane kuko bafashwe nkiba muri uru rugo ntarashyingirwa. Nyuma rero nshyingiwe bamaze imyaka 25 nubatse. Ubwo urumva bafashwe kera, bigenda gake gake bikora. Ubushobozi nibwo bwabuze, biba ngombwa ko birangira gutyo nyine turahagarika. Twagarukiye CHK, nta wundi bushobozi dufite bwo gukomeza. Ni ukuvuga ngo uko imyaka igenda niko bagende barushaho gutitira cyane, biriyongera cyane cyane cyane. Hano mu rugo rero babayeho bate? Ubu urabona n'umwana na nyina, se ninde wita ku wundi? Nk'uko mubibona cyangwa se mwabibonye mu mafoto, iyo hagize nk'umuvandimwe ubazana utuntu two kurya, nko mu baturanyi gutya hari abazana utujumba, hari abazana udushyimbo, hari abazana uturayi, hari abazana ubugari gutyo, ariko ubugari bwo ntibashobora no kubwitekera. N'ibijumba ni ahamagara nk'umuntu gutya, mwabonye ko agendera hasi gutya, abasha kugenda gutya gahoro akagera nko kwiremba akababwira umuntu ati ngwino nkwereke icyo mfasha, tukatujumba katumubongera katumushyira mu gasafuriya gutya, we akagenza cya kibuno gutya iyo tudahari. Ariko inshuro nyinshi bisaba ko tuba duhari, mbese ko hari undi muvandimwe wanjye ujya umfasha nawe, bisaba ko duhurira aha ngaha dusiba icyumweru kimwe tukaza tukabakorera amasuku, ariko mu ruhande rwo kurya bwo bisaba ko tuza hafi ya buryo harenzeho nk'iminsi itatu ibiri ducungana n'uko ibyo bari bafite byarangiye, tukabamenyera uburyo barya. Bose nko mu bijyanye n'amasuku yabo, kubategurira ibyo kurya hano mu rugo mu gihe nta muturanyi wabibutse ngo agire icyo abazanira nk'uko mubitubwiye, babaho bate? Nyine cyane cyane nko ku masuku wenda yabo. Amasuku yo nitwe bireba, nta n'undi muntu wapfa kubishobora. Ni ukuri nta muntu wapfa kubishobora, urabona ko ni uguterura no guhengeka gutya. Uva mu rugo iwawe ukaza ukabitaho? Turaza tugira umunsi umwe tukawufata tukaza tukirwa hanga tugataha nimugoroba, mu gufura ibintu babitumyemo naho baryama gutyo tugafura. Nuko ibyo dushoboye, mbese
nta muntu wabishobora ijana ku ijana ariko turagerageza nakuri yee mubabara bari mwinshi nyine kubibona umuntu afite agahinda kenshi kurwaza nk'umuntu ubona kutazakira se byari imyaka ni myinshi biragoye ubu hashyize igihe kingana gute ubu burwayi bubafashe urumva ko mu myaka 25 mvuye ahangaha urumva yari yarafashwe gahoro bigenda bikura bikura urumva ariko ko bishobora kuba birengeje imyaka 25 bisa naho byakomeye cyane mu myaka 12 ishize niho byakomeye niho neza byananiwe yananiwe ku gusa n'ugenda yafata ikibando ukagenda ariko hariya kongera akagwa hariya biba ngombwa kuguma ahangaha ubwo nahangaha mama we ava akagera ku irembo agenza kuri kibuno gutya nta handi hantu ashobora kugera uyu we mwabibonye ntagashobora no kwikora hari yego Pacifique buri afite imyaka ingahe niba mubyibuka Pacifique afite nka 25 buri abashobora kunganiriza akanya gato cyane nubwo batenda kuvuga ariko ntabwo ijambo nka rimwe cyangwa bibye ntacyo amazina yawe urayibuka Sylvia uyu muhungu ngo ni uwawe yitwa nde Pacifique yitwa Pacifique hari abantu benshi babakurikiye muri aka kanya kuri Afrimax TV bari hirya no hino ku isi gira icyo basaba bashobora gukora kugira ngo byibura mu byifuzo byawe bagira ibyo bakemura icyo mbasaba yego icyifuzo bagira icyifuzo kimwe cyangwa bibiri ubagezaho icyifuzo mfite nuko no mu burwayi bwacu turabakene ntitubone ibyo kurya bihagije nubwo nibiboneka tugomba kwinginga ubidutekereye bakuru banjye bataje mwabonye umukecuru nawe arakuze yego kandi niwe twanamurinze mwihangane byose bigiye gukemuka yego ubundi nkagira ikibazo cyo kujya muri wese ngenda ko nihurije ikibuno yego amabuye akanyica nkananirwa ariko ntabyemeye kore ko nta kundi byagiye yego humura komera yego undi ikindi cyifuzo nuko twabona icyo turyamaho yego icyo muryamaho yego yego aka kamatara urabona ukuntu kameze yego rwose ni ikibazo tukaryamaho amatako akarayihonda muhumure wowe nk'umuntu nawe ubaba hafi ubamenyera kariya na kariya iyo wabonetse urumva ibyifuzo byawe bibiri cyangwa bitatu ari ibihe icyifuzo ni ukudufasha mubagira neza uburyo bw'ibyo kurya ariko hari n'igihe barwara indwara zisanzwe nka malariya amenyo bikaba ngombwa ko tubajyana kwa muganga ubwo rero kubajyana kwa muganga ni ikibazo ikibazo kidukomerera sinzi uburyo nabona gusa bwo murabona ko nkeneye ubufasha icyo umuntu yabona cyose yamfasha nuko mwatanga nimero ya telefone 0785 36 78 mwayisubiramo 0785
3 6 7 2 Yego. Ibaruye ku mazina ya? Ibaruye ku mazina yanjye ni Bwisebeyata. Yego. Murakoze cyane. Yego nawe murakoze. Ndabashimiye mwese ahantu hose hari ikiganiro. Imana y'u Rwanda ihorana namwe.